So wageze nanjye nkireba. Timperi genda. Nk'aya mabi. Gicucu. Mva, reka uretse. Shyira nanjye nirebe. Nawe mbuze nuko mbikubwira. Wa gicucu we, wagiye guhamagara kuri MTN bavuga ngo ndaramvugira kuri telefone, iyo nyirayeho ni nyoko mba ndayeho. Nkatabivuga se. Kimeze. Urara utumena amatwi. Namaze uzarusohoke Zibaho. mugihe ubundi uruntu rw'urugabo rungana gutya rukicaye iwabo. Reka nanjye nirebe. Umfate telefone ngiye twaserera. Ako. Twaserera. Ukagira ngo ubyumve neza. Ukagira ngo njye ntabwo nakize. Ngaho reba. Ndebere mwiyi. Ngo amasheke yarara kuri telefone wa mahero wagica mwinyo we, ngewe ndebe kuri telefone nta mayinite mba ndi gukoresha. Nk'aya mabyi ubundi uramura iki? Ujya gushaka Ujyane. ngo nimero yanjye ngo bayihakingane niyo wakicucu. Nundi ko wanze kuniza Ziba inoza aho ariko ngaho. nawe bivuze. Wamaze nese ubwoko bivuze byarahagaze. Ubundi Seps. ariko ukuntu nawe dusakuriza Namaze nimba mbasakuriza. Nkaho barakamwirebera. Ureba ariko si ufite telefone yawe? None si yanjye ko utari kugaragara Ndi neza. imbere kandi ya so. Wareka ariko. Kandi ya so, ntumvugishe. Uzagira ngo uzaza waradusakuriza ninagira ngo nirebere uryango, ubundi umuriro wacaginze se wo mu rugo? Urawugura. Aha, hari umunsi Si mu rugo bawugura, si mu rugo bawugura. Ne agakira. Ariko nibo bawugura nyine, reka nyine nirebere. Nangiza nawe ugura. Amafaranga yose dukoresha tugura umuriro, none ukwanga ko nirebera cyangwa ubundi Yaso si mu rugo bayiguhaye? Wagiye kuragira ziriya hene. Iyo phone si mu rugo bayiguhaye? Bamaze. Bakamwirebera. Jya kuragira ziriya hene. Njye bampaye gatoya baguha nini, none Nyine, uri kwanga ko genda ubabwiye nirebera. bayikugura. Ubundi ufite ubwenge mu mutwe, habamo ubwenge. Ubundi kuki utajya umenya ko nanagutuye? Ndabibwira mama. Si aho ngaho se. Maze n'ubundi nkirebera. Yaso njye turaserera kandi ntugumye kumvugisha, ujye umpa amahoro. Ukagira ngo narabeshyaga. Bamaze nase ko wabivuze baragufashije se? Ese babimbwiye Ubundi se? uko ungana niko ubwenge bwawe bungana. Do abantu mwavuganye ejo bundi mayenda n'abafite nimbyumvisha mama urabureba kanze mwumvishe aho wumve. Sha, Ntabwo ufite. Ukagira ngo tega amatwi nyine ubanze wumve. Ntabwo ufite, ntabwo wigeze babikora, mba narabibonye. Ngaho funga ibyo ubanze utega amatwi, tega amatwi wumve cyangwa sha ujya ndakubeshya. Yasoni, yasoni, warunwe. Ibi nibyo washakaga Banza utege kugeraho. amatwi, banza Ibi utege nibyo amatwi. washakaga kugeraho. Banza utege amatwi, ibi ndabyumvisha mama uraba wumva. Banza ubyumve. Ehe, umva aho ngaho ukuntu mwavuze. Mwari mugiye gukora ibiki rero? Aha. Mu gitanda. Buretse mama nabyumva urabureba, buretse tega ntabwo wari wumva byinshi. Si wowe ubivuga. Ngo ngwiki? Mana we, mana we, yasoni, yasoni. Ngo mwiyambure. Buretse mama nawe ndeba ukuntu bamubwira. Uranga kunyereka Wakira. video. Reba, ariko nabyo ntabwo ari byiza. Zana tubisibe kugira ngo mbyemere. Reka Zana tubanze dusibe. turebe, reka tubanze turebe. Ariko nyine mama ndabimwereka. Ngaho reka turebe. Turebe. Apa aka ni kawe, reka turebe. Mbega abantu babyina nkawe we, ni ibiraya nkawe. Ariko se ni ngombwa ngo ukomeze ubivuge? Shaya so Mbega mbabarire. ubushinzi, yewe yewe. Sha, muri kimwe neza, ahubwo ni uko natumva basakuriza mu nzu nkawe. Reba aha noneho ni kimwe, mumeze kimwe. Dore ibiryo. Ngo se Yewe we. nize njye kubipa mani none ntabe n'amayinite yanshiranye, niza kuri telefone usigare ureba njye kubipa. Kamaze ndebe kano. Ase wanije kuri telefone. Uretse ngasoze, uretse ngasoze. Nyine niza aho. Kanze. Ase yaso Yewe. wanije kuri telefone. Yewe araguye. Yewe. Ngaho nyine yaso niza kuri telefone njye kubipa, niza njye kubipa, ase wanije yaso, yasoni wamaye telefone nka Nyake be. Telefone mbibwiye mu rugo. Ubwo nawe ndatanyikwa, ngaho nyine niza ku yawe. Ngaho yinyake nyine Ngaho mbibwiye niza mu ku rugo. yawe. Harya. Alo, umeze ute shuni? Umva nyine gahunda irakomeje, ubu ngubu nyine ngiye guhitanza. Nabi turavugana kuri telefone yanjye, wowe mu kanya ujye umpamagara. Sawa. Mwana we, kanze mbisibe ibi bintu ariko nkangisha nta soni. Njyewe aravuga ngo mutize telefone ngo hejuru y'amagambo, kanze mbisibe. Mwana we, yarampakinze ariko ndabikuramo n'ikindi gihe tazongera, ndabisibye. Ngende nyishyuye telefone yacyo, kizongera kimfatire telefone gicucu. Mpereza telefone yanjye. Kuyinyatse se nawe bwa mama. Ubivuge. Mereza telefone. Umva ubivuge. Mereza ubivuge. cyanze kukureka. Aho ubwira by'ubundi barundusha ubwenge, genda noneho bivuge, nta soni. Uretse kanze byose ndaje ngende nyamwereke. Genda mba genda na bose uzibumvishe n'abakuru bawe bandi uzibumvishe, reka nigendere. Buretse. Ndakura nta soni, wowe warandebye ngira ubona ngana nawe imyaka nkurusha ni myinshi we, nta soni wa gicucu, n'ikindi gihe singana nawe. Igihe hese? Kimeze. Ko ntazo ngiye kubona. Telefone yanjye se yiforomasera nta n'imwe iriho we kanombe amaye iyi ntayiriho yewe, mbega indaha indusha ubwenge, uzi ko yose yazisibye na ya yindi iwe na ya yindi cyayikuyeho se mama, ndahombye ubu nakujya muriraho ibintu byose sha, none ndabihombeyemo.